ziko yabashimishye cyane nkinga the Ripple TV show nkuko mwayibonye ndimo nziza cyane zama piano abantu mwese mukunda gahunda zama piano abantu mwese mukunda indirimbo zicangamutse cyangwa zituma naho waba wicaye uhagurukoka imba za Imana ukaramye Imana cyangwa ukabyina mugatsa bize n'indirimbo yagushimishije nizere ko abantu mwese indirimbo yabashimishye cyane kinga the Ripple TV show aho muri hose tujye kuba tubana hano turimo guhimbaza Imana turimo kuramya Imana ese urinde uhereye hehe ni kihe kintu urimo gushimira Imana yagukoreye mu ruko kwezi kwa gatatu ubugo tugeze muri gospel news habayemo ibintu byinshi cyane bitandukanye all the way from last Friday kugeza uyu munsi rero munyemerero nakira mugenzi wanje mukobwa mwiza cyane Queen how are you fine umeze neza cyane aha makuru y'iminsi kuri ni meza ibintu bimeze neza cyane okay asoza kubantu gatoya abantu ndabasuje mwese mu izina rya Yesu nibyo umunezero kuba ndi kumwe namwe okay nkuko James yaranyakiriye okay twese tujye kogeza amakuru yaranze icyumweru cyose mu byukuri icyumweru habayemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye hajya hakorerwamo umurimo w'Imana ugiye utandukanye kandi tushimira Imana ko ya tusanga batiye kujya muri weekend tukibazima ya tukiraho ngaho hari concert yabaye ya Cornerstone yabaye hari muri Camp Kigali yeah. You know bakoze live recording habaye mama kore menshi ari ya performance mo haye muzagisubizo n'izindi choirs no kuvuga ngo Camp Kigali twabonye abantu bagiyeyo abantu hano baruzuye bahimbaza Imana baramye Imana cyane umurimo w'Imana warakozwe cyane ndetse banashimira Cornerstone Choir irashimira buri muntu wese wagize uruhare cyangwa se buri muntu wese wafashe umwanya we akajya kwifatanya nabo byari by'agaciro kubana nabo nkuko mibona kuri screen zanyu barabashimira cyane abantu mwafashe umwanya wabo n'uruhare rwanyu mukajyayo ni by'agaciro kuri bo barabashimira cyane ariko wabonye ukuntu stage yari imeze neza hari lighting nziza bari bateguye neza harimo lighting nziza bambaye imyenda isa neza bagisubiza ministry zira performing ndetse ibintu byose byari bimeze neza ayo nindi choir nago nibuka izina ryayo gusa nagisubiza ministries byagenze neza mu Imana arakozwe cyane okay aha nihe inkuru ndi yabaye muri iki cyumweru so icyumweru rero cyinshi cyabayemo muri icyumweru hasohotse indirimbo ya Israel Mbonyi ya performance by the Nadrie Misigaro right yeah indirimbo yasohoyemo indirimbo yitwa nkurikira cyane nabonye no kuri YouTube abantu batangiye kumushyigikira barimo batanga comment mu gihe gito yagize ama views menshi cyane indirimbo yarebe mbonye arakunzwe actually afite n'igitaramo muri Kenya mu kwa munani sinibuka no mu Kenya afite muri Kenya ariko agifite no muri Uganda mu Uganda afite ibitaramo bibiri by the way afite muri Mbarara University hane Mbarara hano afite igitaramo muri showground yabo then akagira n'iki gitaramo kizaba muri Rugogo Cricket Oval Kampala hariya nafite igitaramo kiza cyane sabanyarwanda mwese murimo bamukunda Israel Mbonye mwitegure kwizo tariki I think ni mukwa munani mukwa karindwi I think mukwa karindwi ariko tuzarebaho neza amatariki then tuzabamenyeshe afite ibitaramo byiza cyane ku itariki ya mbere I think ni ku itariki ya gatandatu something like that so rero iyo ndirimbo mukomeze muyirebe mu mushyigikire n'umuntu wacu n'abazashobora kujya muri Kenya bazagende rwose bashyigikire Mbonyi n'indirimbo ya Israel Mbonyi na Dream Sigaro mugume rwose muyikurikira muyireba mushyigikira Israel Mbonyi wacu dukomeza rero narababonye by the muri noza muri studio Israel Mbonyi na Dream Sigaro nabonye muri studio barimo kugerageza bayimo ku recording abanje ku recording no bayiririmba mango bayibyina muri studio nuko byari bimeze neza kuri Instagram zabo no kuri TikTok I think nabibonyeho I think no muri group ya All Gospel Today ya hano mu Rwanda ya mama bahanzi bose n'abanyamago ba gospel twabonye ka video keza cyane ni ubuse ni Mbonyi wagiyiri ya kwa Adria cyane Adria waje na I think ashobora kuba ari Adria waje birashoboka ko yaje muri concert ya si yaje muri concert ya Kiriza I think so ku vicho I think aracha hari around I think
think na Prosper Ngomezi. Mm. Yeah, yaje mu gitaramo cha Prosper Ngomezi. Numva naramubonyeho. Yeah. Yeah. So haba mu bintu byinshi bitandukanye. Yeah, indi nkuru ya yaranze cyumweru nuko Chibonke Clapton wa mukomedie Mugisha Emmanuel. Aha. Yahaye umugore w'imodoka nziza cyane nziza cyane dore ko afite n'indi filme yitwa yise Icyaremwe Gishya nawe dukomeze tumushyigikire like iyi filme yayizanye nyuma yuko avuye mu bitaro yararwaye ngo bamubazemo igihaha kimwe right niko numvise ngo bamukuyemo igihaha kimwe cyavuyemo se buri asimbi niko numvise ba inkunguru niko byanditswe bavuga ngo yararwaye bamukuramo igihaha kimwe ubasigara gikindi kimwe iyi movie yazanye cyangwa se seri cyashye yazanye yayise Icyaremwe Gishya bigende kuri ya history y'ukurwara kwe ya yoko yarwaye and then agakira ari mu mashimwe rero ahereza umugore we imodoka nshasha akabibaza umugabo waguhaye imodoka nshasha kandi uzimpamvu kujya yimuhaye of course yaravuze ngo yarashimira cyane umugore we ko yamubaye hafi ntagari mu burwayi gusa na mbere no mu buzima bwa mbere byarabayemo cyane aramushimira ashimira n'abandi bantu bose bagerageje kumuba hafi abamusuye good comments buri muntu arwaye ari mu bihe bye bibi gusa akabona abantu bamutera courage ko bakiri kumwe nawe it's a good thing so Chibonganye bukije anyibukije abantu hari umudamu wabyaye imanga abirangije kubyara imanga umugabo wahita mukubita imodoka you know so twiga gushima ariko hari nabantu bimwe umugabo yarwaye akaremba cyane ugasanga umugore akogize akonzi arauka cyangwa aragiye avuga ngo ntabwo nzashobora kuhora nkurwaza ibintu nk'ibyo cyo Chibonke yahaye agaciro k'umugore yamubaye hafi amubita imodoka yakoza nakonaje it was a good thing nabonye n'abandi bantu bo muri comedy cyase movies cyane cyane kuva sike biri combined gusanga abantu bakora comedy in movies so ayo niyo makuru gusa hari n'ibindi bintu byinshi byagiye biranga icyumweru guys tuzaza tubakomeza tubahereza updates by the nanuza na Apostle Mignon Womori Women Foundation now we have his birthday I think today happy birthday kuri Apostle Mignon imani guhe ibintu byinshi byinshi cyane nibyo wifuza utarabona ibigwe so habaye ibintu byinshi byinshi cyane bitandukanye hari amakorali ya so ya indirimbo hari abahanzi ku giti cyabo hari kwaya nziza cyane yiswe Baraka nabo basohoye indirimbo nziza mukanya gato nabo tubakinire then mukanya gato turaje nabo tubakire muri studio zacu another thing na nibagiwe hari korali yitwa Maranatha imaze like 40 years ni tonzi yaririmbagamo iyo korali iyo korali yagiye ibamo ibyamamare byinshi byagiye biyivamo ubu rero ikintu inkuru tubafitiye nuko igiye gukorana indirimbo ya Knowless bagiye kuyisubiramo bagiye gukorana indirimbo I don't remember the song gusa bagiye gukorana indirimbo na niyo korali Maranatha so tuyitegereze indirimbo turebe ukuntu nyine zabo bwambe ariko zari wenyine turebe ngo burero ukuntu zabo imeze like inakwa bayikoze mu ndirimbo kandi bitegure kuyireba sha wakoze cyane kutuzanira amakuru meza next week I think we hope you also za cyane amakuru meza cyane cyumwero kandi mane go mukisha cyane abantu mwese mwe kudukurikira yari amakuru yaranze muri iki cyumwero aha ibintu byinshi biza cyane queen ni umukobwa mwiza cyane wadufashe kugira ngo adushakire izo inkuru zose zagiye ziba muri iki cyumwe so munyemerere tujye for a short break then tugaruka n'abatumwa bacu twakira abahanzi beza cyane n'amakwa ya meza kwaya nziza cyane yiswe Baraka ni adeperi adeperi Nyarugenge mukanya gato turaje tubakire so tukwa numve kuri screen zawe tubagaga mukanya